Mbega ibyamamare we! Kibungo TV iragafashe kabisa. Sunflower ari mu kazi kose. Babyface ndabona ari mu kazi kabisa. Leopard nawe aba yatwitse, abo baye ama B-boy. Ewana, mfashe ndebero nawe man, uko ndi kubona nawe niko uri kubibona. We hambwira sha. Iki wangu? Ese man, urimo urasinzira? Ntabwo ndi gusinzira wangu. Nose ufite icyo kibazo waraye utariye se? Mwana, mba ndi gutekereza ku kibazo cya mbere, umutwaro wangu. Ikibazo cyakubera umutwaro ku buryo wicara ubwawe ukibura ni iki? Mwana, uzi ikintu? Ariko ndanamurongo. Kurongora? Utiki? Icyo gitekerezo cyo kurongora gishobora kuba ari inyamibwa, reka mbegere numve. Ndamurongora. Nyoko se cya mushiki wawe? Mwamfashe umfatirana n'ibibazo nibereyemo. Ntagufatirana. Navuze kuzana umugore wa masewe. Wowe se? Ninde wundi se? Uzana umugore? Harya ufite imyaka ingahe? Njye mfite imyaka 45 mwana. Uwo mwana afite imyaka ingahe? 13. Baragufunze. Ufite ikibanza se? Ntacyo. Ufite igare se? Habe n'ipine. Ufite inkoko se? Nta nibaba nigirira. None se niba nta niba ufite ukaba ushaka kuzana umugore, ubwo mugore Siko wabyibagiwe? Muri karitsiye iwacu hari amaji azana abagore batitaye kuvuga ngo afite inzu, ngo afite ngo ibaba iki se, bakabatunga. Mbese njye ntabwo namutunga. Wishinga imyenda w'ikarangara, bivuze ngo ushaka kwigana baratipe muri karitsiye z'iwanyu. Nkoya sinarebera ku bakaritsiye. Ha. Nanjye ndamushaka. Abajya barongora bararongora, nakubwira ikirongora. Abasa mwembi mugiye kurongora se cyangwa umwe muri mwe? Yesu! Ndabona atari kizima. Wose kuri kwibonara. Shaka Rafe, iki kijama nacyo ndabona gikeneye kugirwa inama, kuko kiri muri bya bindi bigenda birya ibyana by'imyaka 3, 7, 9. Njye nawe numvishe n'inama ngiriye yamfashije. Utambwira ko yahoze akugira inama yo kureka kurongora, nanjye ariyo mugiye kungira. Naje mbasanga nzi ko muri abagabo, none ndabona nasanze imbwa. Nzarya abana ibi niza nirukankira ishyamba. Gusa nirukankira mu ishyamba ugasanga nto bakorera ikosi. Tugakorana imyitozo. Sawa nyine, nshimye ko ubizi. Reka ahubwo nikomereze, ndumva uramano mbona agatsi. Abagira iyo bajya baragenda. Reka mutegereze ndebe ko anyura hano, akunda guca. No, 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 no. Bimeze bite se? Nyine nari ndaje hano nzi ko turi bubonane, nje kukubwira ko igihe twahuraga wantuye. Inda? Tuzabibwire kibuno cyanyu. Mbana n'ibiraya hano. Urabyanze none iyo byanze ni kujya kwa Ribe. Bikora ibibi nta n'ikiza bakwikora, n'imiti ntibayifata. Yesu we! Kose noneho ko nta muturage ukizana ikiregora, abona n'umuntu aba adakeneye akantu. Muraho muraho. Muri iyi minsi ni gutya. Amakuru yanyu habaye iki, muragenzwa n'iki, bimeze bite? Nyakubahwa mudugudu, ngiye mfite ikibazo cy'umusore wanteye inda. Nimba ari aho kambyumve neza. Yagize ute? Wanteye inda. Ndabona isi yikoreye. Yarayiguteye ijyamo urabyemera, ijyamo ibamo. Umusore nyine yanteye inda, twarahuye gutyo turaganira, arangije azana nyine ibyo kuryamana nawe. Hanyuma si wowe wabyemeye? Nari kumucikira gute? Sinari kumucika gute? Nose yarakugigiye hako mwajya mureka. Ubundi inda iyo bayiteye wishimye ijyamo. Nyine yagiyemo nta kundi. Umva rero, uwo muhungu atuye he? Muri izi karitsiye. Uzi izina rye? Uwo muhungu bamwita Aime, akora akazi k'ubuyede. Yambaye ipantaro imeze nk'iya gisirikare n'agapira k'umutuku. Kiranda cyiza, kiriya ni ikijura, ni ikiriya ni igisambanyi, kiriya wowe wajyaga kucyiteza. Gusa ikibazo cyawe ndaje ndagikurikirana. Yego. Arabamukoze. Kujya wirinda ko baza bashyiramo inda bashyiramo nose ni ikimotere baba bashyiramo imyanda. Noneho rero wehe imanukire ndaje ndacyitaho mu minsi mike ndaguha igisubizo. Murakoze. Mwatomboye ba mudugudu beza. Imana irakiza eme wambe siro. Yego ni njyewe. Ni ikibazo cy'umudugudu. Hanyuma ikibazo kivugwa ko wateye umukobwa w'abandi we kimeze gute? Ibyo ndabihakanye. Ana pas possible ndakujyana. Ndabihakanye njyewe. Pas possible. Nimara kugushyikiriza RIB nibwo urabona ko nta bintu by'imikino. Umudugudu rwose njye ndi kurengana. Ndambe siro. Narengana cyane. Mbese ni ibiki ubundi? Ya, kopra. Wambaye gutyo bimeze bite se? Si muri weekend se, ariko fani mfite ikibazo. Kihe? Maze iminsi nabona akazi amangumi n'imigeri yanjye bisigaye byarapfuye ubusa. Ya, uvuze igitekerezo kizima uri umugabo. Urabizi dukora akazi amanywa nijoro, abashinzwe umutekano iki? Urabizi cyane rwose. Ya, ahubwo si kuba wambaye gutya dore ntabwo uba wambaye use muri weekend ni akazi uheruka kumba usemize. Weekend si ubu ngubu buzi aduyira turuka hehe? Jya uri ready wambaye afande ntabwo mbona. Kenari ibi noneho kangende. Ya. Kirema akantu kurya amangumi nayatera neza fresh. Ambara neza nanjye ngiye kuba ndi hano negereje ushobora kuza nabonye akamisiyo kijya ugatunganya. Kandi uri indwanyi nziza sha. Tujyande sha. Ariko si wanjyanye. Tugende. Ngiyo fa. Twabashoboye. Ikibazo gihari. Birakekwa ko kino gihungu ubona gishobora kuba cyarateye umukobwa w'abandi kuko yaje inda igera hariya. Inda koko? Wangu ni agacuma gatwita amacupa 5. Ushinzwe iki hano wowe? Umuzanye. Jewe ndi mudugudu w'umudugudu wanjye. Mudugudu we. Cara. Kinkiriramo urushyi. Sorry si. Mbese ndabona ari n'ikihebe. Ni n'igisinzi. Ikihebe. Ukora iki? Genda uwo muyede. Iyi pantaro ayikuye y'abayede. Ipantaro nayiguze mu isoko. Isoko ri? Yo mu Gakenyeri. Kirabeshya. Oya niryo yapana. Kikiribo. Oya. Mudugudu. Ikibazo ngo ni ikihe? Birakekwa ko kino gihungu cy'igisinzi cy'ikijura cy'ikirayi cyaba cyarateye umukobwa wo mu mudugudu wanjye ngiye nyoboramo ngiye nka mudugudu, niyo mpamvu nyishyikirije ubuyobozi bukuru. Ariko afande ubu nava mu cyenda nkabona imbaraga zijya guterura umukobwa. Abona gifite n'amagambo. Okay. N'amarere yonyine gusa niyo agitunze. Mudugudu ukoze akazi keza? Genda ndaza kukubwira mu kanya uko bimeze. Sawa, ubwo muraza kumenyesha kuko nanjye sawa genda. Bambisha ariko uzakabona. Abone rubi. Patrick Spalding. 10-4, you can just throw them forward and like that. I'm going to be leaving a note on a vehicle advising him to remove it. Fandi, yakoze iki? Pfukama nayo hasi. Nziririzi gusa nazi. Iryo sari waryigiye ko mbona wagira ngo uri haduye. Nziririzi nazi ibi ni ibyisha. Fandi nyine izuba naho urabibona se. Uzanye ikihe kirego kuza wiruka se? Kuna nibereye kuri kamera tugucwa nawe urabyuka. None iki hano uje kwakora iki? Nari iki hano mbona ibintu bimeze nabi hano mwapfukamishije umuntu. Kimuraziranye se? Kimuraziranye? Rwose. Ese afande akazi birirwaho n'ukazi umuntu ngiye nawe urahe nawe. Birirwa miga za haduyi hanze aho ngaho nawe urabizi. Ndi inyeshyamba. Ibi urabizi? Cyagiye rwose ibise nabimenye te rwose. Fata haguruka genda. Genda. Ese kutasobanuye ahubwo ukuntu bimeze uyu muntu. Sobanurira iki? Sobanurira uyu muntu n'uyu nguyu bahuriye he? Korana nanjye akazi. Cana genda. Wowe sasa rero shaho muko yikomereza iki turi kumwe. Wowe shaho wowe room. Guma aho ngaho kwanza. Ndaje nibeshye nkubure. Hara ni mu kigo. Aho unyura hose hari gerenade ziraguturikana. Uraba wigemuye. Afande mvuye kwambara noneho nyereka umuzigo nkora akazi. Ya, ni ukuvuga ngo hamwe twari turahabona. Hari akabazo kabaye ukiteho. Kandi ndabizi uri indwanyi nziza sha. Ni uguturitsa se? Ya, urabizi nta kibazo twakira atari ugucika. Wowe sha. Wowe banyohereje guturitsa. Niba urengana sigara ubiganira n'aka kantu murivuganira neza. Ni ukuri se? Oya tuza humura uraje ubibone neza. Ni ukuri se? Ndaje mbare gatatu hano harahita haba ubukwe. Sigara uganira n'icyo kirori. Ube hafi nawe usome. 1 2 3. We mudugudu. Yego. Kanguka ubambwirira iby'ingenzi sha. Naretsinze nababwiye iby'ingenzi. Kanda subscribe kuri Cyungo TV, ukore na share, comment, kandi no kunzogera. Ciao ciao.